Kumwanga ejo bundi nkimara kumenya ko atereta akana k'imyaka 13, umwana w'imyaka 13 y'amavuko. Ndanamwandikira, ndamubwira, ariko muvandimwe, uyu mwana urimo uratereta ni umwana w'imyaka 13. Mwohereza na screenshot, ndamubwira nti ibyo bintu nta bumuntu burimo. Wenda wa mugani wenda wufashe, ariko yaramuterese. Baramubwira ati umwana ni umwana w'imyaka 13. Benda ndamubwira ni ibyo bintu ugira ubivemo, aho kugira ngo abireke, ahubwo akajya kwandikira uwo mwana sha, amubwira ati ngo bahurire noneho hehe, ngo haha boro bacuruza amabaga mu Rwanda bahita guki, aho bacuruza amabaga mu Rwanda, eh? Bacuruza baga, bacuruza iki? Baga, baga, baga. Baga Ni Planet. henshi. Hari ahaboro wamubwiraga hamwe nakohereza muri screenshot. None se Kabano? Ah, nta screenshot wampaye, itonde. Kabano waturishaga, bro. Nishyire hano. Gusubira. Godfather, urimo uragira, urimo uratabara, nakumvise muratabara. Urambabaje mbere ejo bundi. Godfather, muratabara, muratabara, buretse Ntabwo. gato. Ibaze kwifata umuntu w'umugabo akavuga ngo nirita umwana w'imyaka 13 y'amavuko, mwana. Baransubize. Ngewe reka myutinge, tubwire byose. Uri kumva, njyewe umubyeyi w'uwo mwana niwe Uwo wagiye mwana ahamagaye. Ese uwo mubyeyi wamuhamagaye? Ntabwo yitabye, ntabwo yitabye. Ongera umuhamagara, araguhamagara ntarebe. Ntabwo yitabye, ariko narabikoherereje wowe ku giti cyawe, narabikoherereje. Noneho Sha, niba warabinyoherereje ndimbuke. Nabishyize no muri Nta nabishyize soni. no mu kiganiro nakoze byari birimo. None se simfite nimero yawe hano wewe? Unyoherereza iki? Mu kiganiro nakoze byari birimo. Na Mu kiganiro ahubwo mu kiganiro hari ibintu muzavugaho mu kiganiro mutazi ukuntu muri kubivugaho, mwisame mwasandaye. Uretse gato. Ngewe buri kintu cyose ngeze umva ndakivunikira meni. Wavuze akajambo nakunze cyane, uvuga ngo nuko nakubaye kure, noneho Nyine kugira ngo ndikubwira, hari igihe rimwe noneho uzabwira umwana umusebye, umuharabika. Uretse Guharabika gato. umuntu, uzi ikintu kumwiciriza ikintu umuntu Erega gihanishwa igihano cy'imyaka 7. Singiye message yawe, singiye message kuri uwo mwana. Wowe yishyiremo muri screen. Ntabwo ugenzi ukuntu babikora. Werekane n'ukuntu wacatingaga nyine n'uwo muntu, hanyuma hano. nanjye uwo muntu mumbwire Fata hano. musacingemo. Fata hano. Oya, nta kintu nshaka kureba, Kasuku. Nibyo nkubwira, dore Njye waramubwiye. narakubwiye, njye umva maze mubwire, nongere mbisubiremo, hari Umva je Oya. Cyambwiye. Nta soni. Yambwiye ngo ndamubaye kure. Ibi Ndamubwira nti, "Eh, Njyewe kandi Ibi uko bintu. nabivuze. Oya, ibi bintu mubizanyemo yinjari. Uretse gato. Monday, how are you? Oya, tugaruke hariya, tugere kuri Uyu muviye niyigerera irugenge. Uretse gato. Ineza Wini, umva uzamureka hagere mani. Dusubire. Soni uri ku 60,000, urimo uranavugira mu Guys, tugere madirishya. kuri 20K. Godfather yakomeje gutabara. Oya, nta ibintu bigiye kutuvana muri spirit y'amakoini, kandi twari tugeze ahantu bimeze neza. Yambwiye akajambo ntakunze, ngo nari nkuri kure. Buretse noneho ndaje mbikwereka ko ngomba kukuba hafi. Oya, ibintu byose wakora, wumva agiye ikintu cya mbere, nongere ndi kukikubwira, ntabwo ndi Munyivanire kukica muri ku Banyana. ruhande. Hari igihe uzavuga umwana utazi umuryango akomokamo. Ndi kuko akosabwa gukomoka mu muryango wundi, mu muryango wuhe wo Ni kwangiza abana ukuvuga ngo bandi? niba yarabika izina ry'umuntu, ukifata ukamusebya, ukamwandagaza n'umuntu Message mara mfite CD. 73 Ndabaza, 73. Hanze.